Umukiriya namaze kumubona, iradiyo igomba kurara igurishijwe. Ntabwo abantu barya burushete, abantu bavovora inkoko, abantu bavovora amafi mu minsi mikuru ngenda ahangaha. Oya, ntabwo wabimbwira ibyo bintu. None se ubwo tuyitunzemo iki? Wumva umuziki ngo nanone ngo umwaka urashize ngo Ni ngombwa turatashye. ubundi umuntu Undi utaha gute utariye? Menya Uzi ibiro by'inyama uteruye n'amakesi ya fanta arimo aho ngaho? Ni ibintu byinshi umuntu yakicara akanywa, ugatumira n'imiryango. Urahaga mu gitondo ukabyuka Ukuri kwa ushonje. kundi, ukuri kwa kundi upfusha umuntu ukabona nta contribution. Buretse gato. Kubera iki? Ntiwabanye neza. Noheli ushaka. N'ubunani kubivanamo. Aha. Hey. Ubunani, ndabizi neza ko ayo mafaranga y'iyi radiyo Noheli iravamo, hacemo icyumweru tujye kuri bonani yava yashira egare, kugenda ugafata ikindi mu nzu ukajya kugurisha ngo kugira ngo urye bonani nanone. Ariko Ibyo nazo ntebe zirashaje. Nari mbizi. Ntabwo wagira ubwenge bwo kugura intebe nshyashya ubona izishaje. Ugomba kubanza ukazikura mu nzira, wabona salo yangaye nibwo ugira imbaraga.